Iki ni gice cya kabiri nk'uko bikurikirana mukurikire noneho kubikomeza noneho amateka y'u Rwanda n'ubuhanuzi n'abanyapolitike hano. Ufite ubwoba, ubwoba bwawe bufite ishingiro koko. Ukurikiza ubuhanuzi tusobanuye haruguru hari n'ibindi byose biri kuba nibigiye gukurikiraho. Koko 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 ngungu iki? Yeah? Yeah? Ariko ruhindisha nta bwoba uwumva ufite kuko kubera impamvu zagutera ubwoba kuri iyi si ya Rurema. Nta bwoba wumva ufite haba ku mpamvu z'u Rwanda, haba ku mpamvu za Congo. Nta bwoba wumva bwo kwirukankamo mu mubiri wawe. Yego koroni. Yego uri mu mahanga. Na koroneli Ruhindisha ngo abakuze mu Rwanda basaza n'abakecuru ngo biri kubagendekera bite mu Rwanda? Koroneli yego abasaza n'abakecuru yego b'abanyarwanda yego birumvikana mu Rwanda barakubaza basaza uvuze uko muje Rwanda Patrick nawe ni Patrick urasubiza iki uramubaza ariko wa mugani wowe Ruhindisha kuri randano utari mu Rwanda ntube na DRC ku nkomoko y'iwanyu ubwo kuki uri mu gutembera mu mahanga nturi kuzerera nk'abandi bose abantu barakwinuba barakuzi Ruhindisha we ngo ku gikongoro Bugesera hirya gikondo abantu wishe mande zose warishe Butare warishe Kibeho warishe igihugu cyose cy'u Rwanda baracyagije wicagije wica inzirakarengane z'abanyarwanda mbese Ruhindisha ubona murabizaragira aho ngaho bikaba urabona
ngo yari killing machine duhindisha warabyiyemereye Patrick ho bakubaza Patrick bari kukubaza ngo wowe kuri ishanga bimeze bite kuki utari ari mu Rwanda uve no muri Kongo kubera iki Patrick ukeneye umuntu umwe ngo ukeneye iki ngo nawe wifuza iki ngo ngo tuguhe ngo baguhe umuntu muri ayo masezerano uhindisha we ngo baguhe mu masezerano Tukayogoze koko tukayogoze kandi kabarebe yaravuze ngo akarere kogozwe n'intambara bikozwe ne super inkotanye sawa murakoze kubwi icyo gitekerezo cyari ni icyifunzo cyari ruhindisha Egide ngarashangira abatware umunyamurenge wahawe Iranka na FPR inkotanye utararihawe na DRC yitwaga Zaire kera inkomoko yiwe warariyawe NFPR inkotanyi kuva muri 90 kugeza na nubu yego ikindi ejo wavuganye na generali na koloneli ngo ibyo mwavuganye gute ngo mwakoze iki muri ayo masezerano ndamo ku isi yose barimo kukumva yego hanyuma kuzihe mpamvu yego turabyumvishe nabyo wari mu masezerano koko nabo hejuru yayo masezerano muba mugenda musinyana mugirana ugereranyije abantu bo mu Rwanda abo gacaca yahitanye abazize gacaca bakaba barapfuye ugereranyije n'abahitanywe n'amasasu y'intambara mwarwanaga mubasukaho umuriro imyaka 5 mubasukaho amasasu kweri n'ibisasu mu Rwanda abahitanywe na gacaca ubagereranyije n'abahitanywe ni n'amasasu n'intambara FPR inkotanyi abenshi ni bande nabaye bande ugereranyije koloneli Ruhindisha wari kuri tere byose warabibonye kuko warindwanye kabo hari ubita wica ubangura ubita usonga mbere yego niyobora jeno banararwanye nyine simenye ubisasu ryafashe no ritafashe ngo ngwiki niyobora jeno banararwanye nyine yego ubisasu ryafashe no ritafashe ye yego murakoze cyane kuba muvugishije ukuri kandi mutanze amakuru atariho umukungugu ku isi yose mu bitabo by'amateka bwana koloneli Ruhindisha Egide ngarasha ngira abatware w'umunyamurenge wahawe Iranka NFPR inkotanyi wari umusiviliyani muri Zaire mukaza mugafata u Rwanda birumvikane Burundi n'i Bugande kugira ngo hima empire ishimanye
mwitangire neza mwongera mubirinduka mujya Zaire wa karere mu kamwara kayogoze sawa saa mugira umunsi mwiza n'ibihe byiza amateka abaha amateka meza n'amateka mabi ubwo icyo gihe mwakoze ayahe.